reka tujye kuri Brazil mu star byagenze bita kugira ngo kuko wisange wabaye star muri photography ntabwo mbizi neza ko nabaye star ariko icyo nzi cyo nuko nkunda akazi kanjye yes kandi buri munsi mba numva nshaka gukora ibyiza kurenza ibyo nakoze ejo ngira ngo hari niyo mpamvu kugera n'uyu munsi naba nkibikora yes none se mu kazi kawe ka photography niki ugezemo cyakugoye ku buryo wenda iyo kintu kiza kuvaho waranarenze hanuri icyangoye ni imbogamizi y'ibikoresho muri aka kazi kacu ibikoresho bya photography birahenda birahenda cyane kugira ngo ujyane n'ibigezweho biravuna kandi hari igihe ugeraho hari urwego ugeraho bikagusaba ibikoresho nta kindi nyine bikagusaba yuko ugomba kufita ibintu biri avance kugira ngo ujye muri competition n'abandi yes ese wagiye utubwira nyine ukuntu winjiye muri photography utubwira yuko wakoreraga igitangazamakuru kimwe ariko nta hantu twigeze twumva amasomo yihariye yo gufotora amasomo rero ubwo uko natangiye kubikora ndo umunyamakuru byatumye nanjye mfata umwanya wo kubyiga kuko uko abantu babikundaga babishimaga byanteraga imbaraga binyereka yuko ari impano yanjye nshobora kuba mbonye ntarinzi buriya kugira impano ni kimwe no kuyimenya ni ikindi yes ubwo rero nafashe umwanya wanjye ndasoma hari kuri YouTube haba tutorials nkafata umwanya wanjye buri gihe naba ngiye gufotora urabona iyo umunyamakuru bigusaba kujya mu bintu byinshi bigusaba gufotora kandi ugafotora ibintu byinshi bitandukanye ntabwo uvuga ngo wenda ndi umufotografa wenda wa siporo gusa urabivanga ufotora siporo uva mu magare ukajya muri basket uva muri basket ukajya mu nama uva mu nama buri kintu cyose bigusaba guhora wiga kuko hari nibyo bambwiraga ebana nkavuga noneho ibindi bindi wifotore gute so rero internet ni nziza kuko cyangwa se YouTube ni umwarimu mwiza cyane kugera n'uyu munsi kuko hari ibyo mwarimu aguha mu ishuri ariko hari nibyo buri munsi ugomba kujya wiha wowe kuko bitewe buri munsi uhura na challenge mu kazi uhura n'ikintu gishya iri gufotora cyangwa se mu kazi kandi kose nge rero na nifashishije cyane YouTube rero na hano mu Rwanda hari abantu benshi bagenda bigisha ibijyanye na photography cyane nka hano muri iki kigo dukoramo Kigali Today gira trainings nazo naziciyemo yes yes none se ubu ukurikije experience runaka ufite usanga ifoto nziza wa ushobora kuvuga ifoto nziza nk'ubu ugahita uvuga uti ifoto nziza igizwe n'ibi ubundi ifoto nziza biterwa na mesaje ushaka gutanga nicyo cya mbere ubundi ifoto nziza uyisobanukirwa ukiyibona ntabwo ifoto nziza ari umuntu uyivuga wayifotoye ngo ajye kukubwira ibi n'ibi n'ibi ahubwo niya foto buri muntu wese areba akagira icyo akuramo ni ifoto ivuga kwa yes okay itanga message yes bajyaga batwigisha ngo ifoto ivuga amagambo icyumbi voila yes nibyo nibyo aha hanyuma nanone nk'umufotografa wiyiziho izihe weakness zishobora kuba ari iz'umwuga cyangwa se iziri personnel jante ko tubana ubwo se bwa ntabwo ubizi cyane hari ntabwo nazi rero ushobora gusanga na madamu wawe hari izo atazi ya weakness zanjye ku bijyanye n'umwuga byo ntazo ntazo kuko ndabikunda buri munsi nyine nta kijya kibimbangamiramo kuko nta umutima wanjye nyine ubifitiye amashyushyu umutima wanjye urabikunda na roho yanjye hanyuma mu buzima bwanjye busanzwe weakness yanjye ni uko ndakara vuba urakara vuba yes bishobora kwangiza umwuga so far ubu ntibikiwangije kuko urabona ndabizi already namaze kubimenya kandi ndi mukuru uko ugenda ukura rero ukamenya na weakness zawe ugenda
ugerageza ku managing. Hari abantu benshi mwatangira umwuga wo gufotora. Yes. Benshi ariko hari n'abasanze muri photography ariko bari ku rwego ruciriritse. Mbese wasize kwa. Mhm. Kuko tudashobora no gutumira hano mu kiganiro. Ubona ari iki kintu cyatumye ugera ku rwego rw'abandi basigaye kubera iki? Analiza system n'uruganda rwa photography mu Rwanda utubwire uti hano haraho byafiraga gutya na gutya bikagenda gutya hanyuma utubwire wowe uko wabigenje kugira ngo escaping icyo cyatumye abandi babasigara. Ntabwo ari bose harabona sanzemo. Of course nyine n'ubu ngubu bagiye bakomeza kuba beza n'ubu ngubu nkigiraho. Hari nabo nasanzemo ubu ngubu nabo banyigiraho. Ngira ngo icyo ntekereza ni kwa kundi nyine icyo umuntu abona mu kazi cyangwa ejo hazaza by'ubuzima bwawe ubitegura. Ntekereza ko ariyo mpamvu ko njye nashyizemo imbaraga nyinshi. Of course hari n'abagiye bagira imbogamizi cyangwa se bakavamo bakajya mu bindi cyangwa se ritme yanjye niyabo nyine bo bakaba bumva ritme zitagomba nyine guhura bakaba bagendera ku muvuduko muto. Ariko ya ntekereza ko buryo umuntu nyine niwe umenye uko akwiye kubaho no gupanga iby'ejo he hazaza. Ikindi nanone ugaragara nk'umuntu nyine wasabana uri cool ariko nkurikije nk'ukuntu uri kuduha ikiganiro yani uri sinzi niba ariko wenda ari discipline iri hejuru cyane wumva nyine wivugira amagambo make. Yes ndasabana nawe urabizi ariko iyo bigeze kuri radio rwose wanteye ubwoba. Anyway ikindi nanone ari inshuro ebyiri ziheruka watwaye ibihembo by'ifoto ya mbere y'umwaka mu bihembo bya Rwanda Media Awards niba ntibeshye ku izina. Wabigenje gute kugira ngo ifoto yawe ibe ifoto kabisa ishobora guhabwa igihembo? Navuga ko wenda nashyizemo imbaraga zanjye ko mboni ya mbere 2017 byanteye pressure. Bintera pressure nkavuga se iyi niyo ya mbere niyo ya nyuma. Ubwo rero muri iyo situation bituma nyine buri munsi ntekereza ikintu cyatuma n'umwaka ukurikira ndi bugire amahirwe yo kuyijyana. Narakoze rero ariko haza kuzamo n'amahirwe mbona birakunze ariko nashyizemo imbaraga. Ndetse nanabitekereje sinakubeshye. Sinakubwira ngo byaje par accident. Wabitekereje cyane. Iyo uhuye n'abandi ba photographer bagenzi bawe muri nka 20 niki buri gutekereza muri kuri field? Buri gihe mba ntekereza ikintu gitandukanye n'icyo bari bukore. Utekereza niki kintu kidasanzwe ndi bufotore hano ku buryo umuntu uza kureba mu mafoto yanjye ari bubone ko byibura harimo umwihariko. Ese ubundi ni iyihe foto n'ayahe mafoto wumva wispecializaho kurusha andi? Ubwo utangaha ubwo mpagenda bizindazana ifoto nziza. Njye rero nanjye byaranshanze. Njye mbere nakundaga mbere kuko natangiriye mu bijyanye nafotoraga imyidagaduro cyane. Ariko uko bigenda biza uko ngenda ngira nkora ngira amahirwe yo gufotora n'ibindi ngenda numva kabisa ebana buri kintu cyose nshaka kukimaximize. Ubu uyu munsi ikintu cyose nyoherejemo vraiment iyo mfite ibikoresho byiza mba numva ntawe uri bundushe. Barabaho nyine bakakurusha ariko nyine ngenda ari umutima mfite mu kujyamo rero bikaza wenda kuba byiza. Ariko hari n'igihe buriya photography ijyana na feelings. Hari igihe ushobora kugenda utishimye cyangwa ebana biranga pe biranga ukajya ufotora ukabona birasa nabi bijya bimbaho. Ndumva ntaho bitaniye n'ubuhanzi buriya hari umu artiste gusa udashobora kurikodinga ashonje iki ibintu nk'ibi ababaye. Hanyuma turimo turagenda tugera no ku musozi w'ikiganiro. Kuri wowe Plaisir wumva ari ikihe gikoresho cya fotografi umuntu yaguha cyangwa se ibihe bikoresho ukumva uruzu
nuwa hehe yaza mwahora kuri field ukabana mwe muvuga ukamukoma oke beka ubwo ndaraza mara kubisobanura mu gato ya ngiye nkunda Nikon kamera ariko nibivuze ko ariyo nziza kene niyo nkunda niyo nkoresha kugeza ubu yaranyemere turabana ariko harabakunda Canon harabakunda Sony kamera ziba mu moko menshi kandi buri wese agira iyo afata kumva ari comfortable nubwo niyo wampaye indi yose nayikoresha ariko nkunda Nikon rero umpaye Nikon ngiye muri event ukampa Nikon body ebyiri body nufuga ngo ni kamera ebyiri zidafite amarenze imwe ukayishyiraho lens ya 24-70 ni milimetre nuko n'uburebure bwayo n'ukuva navuga ngo ukayishyiraho umutwe ufotora hafi induka yishyiraho umutwe ufotora kure naba ngiye nko mu mupira cyangwa muri park cyangwa handi hantu ndi bufotorere kure ukanyongeraho n'undi mutwe wa gatatu muremure kurutiyo ngiyo yindi na kurutiyo ngiyo ibiri igomba kutabura naba ngiye mu nama cyangwa ahantu hari close muri sale ukanyongeraho indi nayo ngufi cyane fata wide angle icyo gihe vraiment numva ko na nabandi ntuzuye nicyo navuga icyo gihe nta wancikira none si ibyo bikoresho urabifite nibyo ukoresha cyangwa ibyo utubwiye nibyifuzo ibyo mbabwiye ndabifite muri company nkorera birahari yes se ni he foto yi wa foto ye ikagira ahantu utakekaga nawe bikanadutangaza cyane ni foto y'amagare ya Tour du Rwanda muri 2017 eba ni ya foto buriye ikintu impamvu abiyo mpise ni utera no kuvuga nuko ari foto yageze kure n'uyu munsi ahantu hose ngiye barambyimbwira ndetse namaze no kubirambirwa iyo ngane ndagerageza ariko byaranze ndagerageza nkazikora bakazikunda ariko still bambwira iriya none igitangaje nuko ngira foto ukuntu yamenyekanye nge siyo nashakaga no njya kwifotora siyo nashaka gufotora ndetse niyo nene nashyize imbere kwa kundi wagiye mu kazi bagutumye woje ubahereza ibintu indi nene nashyize imbere yo ntigeze abantu banayikunda none ngiye kubona mbona umuntu abonye nkiriya abantu batangiye kwisharinga irana buriya ni foto yagiye hanze version ya mbere yayo yagiye hanze ntineditinze nti mbese iyo yamamaye uko yavuye muri kamera imeze n'uyu munsi yagiye kure cyane ntigeze editinga ok hanyuma nk'umufotografe se uri gutekereza iki imishinga yawe cyangwa y'ikigukorera cyangwa iteza abantu imbere usanga hari abandi ba fotografe kuri uyu mpuzamahanga bakora amafestival amaexhibition ibintu bitandukanye bakorganiza ama training sessions uri gutekereza iki yes njyewe mfite exhibition ndimo ndapanga ni festival y'amafoto izaziba buri mwaka ariko mfite na gahunda naranabitangiye mfasha abandi bafotografe bakizamuka hari benshi nagiye mfasha uyu munsi bari mu mwuga hari benshi banyegera buri munsi mfite message kuri ku mbuga nkoranyambaga zanjye nkoresha z'abantu bansaba yuko nabafasha kandi numva ko kuko umusanzu ntawubima umusanzu nanjye nawutanga kuko nanjye nagiye ubuntu hano muri iyi kampani banyigishirije ubuntu sinigeze nishyura ndashimira rwose Kigali Today yes nigiye ubuntu ntibigeze banyishyuza kandi bampa n'akazi nanjye rero numva amahirwe nagize uwo nzagira amahirwe yo kubikora nzaye muha nkuko nabihawe ndetse nawe akarenzaho kubwe Yes, ni ikiganiro twagiranaga na Plaisir Muzogeye ye umufotografa wa Kigali Today benshi mukunda cyane muzi mukurikira mureba amafoto ye niba hari ikintu wifuza kubaza Plaisir aracyari hano koresha telefone yacu 0788 33 0 1 hanyuma ugire icyo umubaza hari umuntu wabajije ngo ni papa nde ngira ngo wabisobanuye yes ashaka kubaza ngo uri papa nde Mungu wanjye yitwa Muzogeye Zack O'Neil. O'Neil uriya wakinaga basket? Not really. Ni ubusobanuro bw'iryo zina. O'Neil bivuga champion. Okay. Good. Hello, Katie. Oui.
mwiriwe urakoze cyane yitwa plaisir Okay, warayikunze ku buryo ubona ko ari umuntu wa mbere. Reka yarashaje ntabwo yarashaje byarakwititse. Abacyatsa ni ukubeshya ngo fana Barcelona. Urakoze cyane. Asante. Allocate. Yes. Namahoro, bite se wowe? Yego. Oh la la. Ati plaisir ndamwemera cyane ndi hano mu kare kare. Ati musurize cyane undati igicamunsi kiza gentil turi kumwe. Ni Sam Iremera. Ati salama gentil ni dodo si musanze ati turakwemera cyane ati none ati ati nimishoboka umbarize muzogeye indirimbo akunda. Indirimbo ye muzogeye. Indirimbo? Harya buriya ni sunda nayibuka. Ko nkunda indirimbo nyinshi. Yakoze nzi kumva indirimbo nyinshi koko. Byagorana kuvuga imwe pe. Ubu niyo gusa njye nkunda indirimbo z'abandi b'Abanyarwanda. Zo inyinshi ndazikunda pe. Indirimbo nshyashya ndi kumva cyane muri iyi minsi. Indirimbo ya Ivry. Yes. Mutima. Mutima. Karakarimbo ni sawa. Hello Katie. Oui, allo. Amakuru. Mwiriwe neza. Nakubwira arahanga. Allo, yego birashoboka cyane. Watwandikira kuri ku murongo wacu. Jantara kubwira nimero watwandikira noneho. Uri kuri WhatsApp se? Koresha 0788333. 0100. Hanyuma nutwandikire vuga ko ushaka plaisir bwo ntarareye uko abahuza. Ya. Patrick ati salama plaisir ati none se nihe foto ugize gufata neza ugahita ubonera pfuye ugataha ubabaye kandi ubona nari ntoya yari kujyanye muri event. Izozo ni nyinshi. Ariko ntabwo nabyibuka neza iyo ariyo imwe gusa biraba cyane muri event. Wenda nk'abantu basuhuzanya cyangwa basuhuzanya kuri abafatana mu maboko. Abashakinga nk'abayobozi bashakinga. Yes. Rijya bibuka imisinga nyine ugasubira ku kazi uvuga uti Imana iki gikombo kinkiza ariko ndashimana ko yegora ntibikiba cyane ariko kera byaraba. Ati mwiriwe ndi Rose ndi Nyaruguru munsuhurize Brazil. Shaka uyu muntu nawe yarabonye nk'ifoto yawe sinamenya. Yes, reka dusoze ni iki kintu wabwira aba jeune batoya bashaka kwinjira mu mwuga wa photography? Ikintu nabwira aba jeune bashaka kwinjira mu mwuga wa photography nuko mbere na mbere ugomba kumenya icyo ubishakamo. Niba ubikunda ni byiza. Kuko burya niba ubikunda, burya niba ukunda ikintu
uragiharanira kandi ukigeraho. Njyewe ayo niyo mahame yanjye. Ikintu ugikunda ukagiharanira ukigeraho. Okay. Yes. Ariko nuzamo ushaka ko uzaza ubasha kwinjira mu birori, photography ni nziza, ushaka kwinjira mu mupira utishyuye, ushaka kwinjira mu gitaramo utishyuye, ariko nujya mu gatwarwa no kureba umupira kandi wagiye gufotora, ejo ntuzabasha kwinjira ko uzasohoka utafotoye. Ya, ni ukubikunda bakabiharanira, result izaza nyine izaba iri positive. Yes. Yes.